Turabasuhuje mwese, tubaha ikaze muri iki gice cya kabiri iki kiganiro, aho abatumirwa basubiza ikibazo cy'umwe mu bakurikira gahunda zacu wabajije aho impinduramatwara nkigeze kubayiharanira. Turi kumwe na Madame Nadine Kasinge, ni Presidente w'ishyaka Ishema. Turi kumwe na Vice Perezida wa FDI Inkingi, ni Dr. Emmanuel Mwiseneza. Muri iki kiganiro hanarimo Dr. Etienne Ndagijimana, akaba ari umwe mu bimena mu runana nyarwanda ruharanira impinduka Arc Alliance Rwandaise pour le Changement. Muri iki kiganiro hanari Padiri Thomas Nahimana, niwe muyobozi mukuru wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro. Mwese murisanga. Twatumiye abantu batandukanye kuko hari n'amashyaka atandukanye menshi, hari ababashije kuboneka uyu munsi, hari abagize gahunda nyinshi zibagoye bambwira ko bazaboneka ikindi gihe, ariko Padiri Thomas Nahimana twatumiye nk'umuyobozi wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro abashije kwigobotora gahunda yari arimo. Turamushimira. Reka tubanze tugusuhuze. Karibu Padi, uraho urakomeye. Mukomere, ndabasuhuza mwese, ndasuhuza Dr. Etienne. Ni ubwa mbere mubonye mu kiganiro, ni ubwa mbere tugihuriyemo, ndetse yewe namwise neza, ariko ni amahirwe kuba duhuye. Madamu Nadine Kasinge we ni umuyobozi w'ishyaka ryacu, we nawe ndamusuhuza. Nawe rero Jean Claude, nifuza kuza rwose mu ntangiriro, ariko twari dufite ikiganiro cy'Igifaransa cyo kuvuga kuri bariya basore bamaze iminsi bafungwa. Ntabwo nari kukigobotora, nabuze uko mbigenza n'ubundi, ariko nahombye, ariko ubwo nzacyumva nyuma iby'abandi bavuze, ariko nanjye ndaje. Mbere y'uko rero tuza kuguha ijambo, mu batumirwa dufite hari abasa n'abigobotoye gato imirimo ariko bagomba gusubira kuko igihe cyabashiranye. Ndagira ngo mbere y'uko twumva Madamu Nadine Kasinge uko yakora umwanzuro w'ibyo yatubwiye, ndetse na Dr. Emmanuel Mwiseneza, tubanze tunyuzemo andi masegonda atarenga 30 kugira ngo twongere tunage akajisho kuri ba bantu twavuga badasanzwe imbere mu gihugu batinyutse kuvuga icy'umutimanama wabo ubabwira. Traje buhakwa, nakanze buhakwa, unajangari ikinyoma imbere y'agashaka buhati. Traje buhakwa, kanze buhakwa, traje buhakwa, kanze buhakwa. Bakaje buhakwa ningira buheri, si muri ubwonko mu gifu, zigira victime z'amateka imota za kumburi inuma. Ariya namwe mu mafoto menshi kuko abanyarwanda tubona nk'abatinyutse kuvuga icy'umutimanama wabo babwira kuvuga kandi babona gifite ireme, ni benshi bariya tunyujijeho, ni bamwe muri bo, kuko buri wese mu bo tubonye afite icyo ahamagaza mu mutima w'abanyarwanda. Impamvu yabyo rero tubanyujijeho mu kiganiro nk'iki ni ukubera iki? Ni uko umwe mu badukurikira nyine yarabajije ati ko tumaze imyaka n'imyaka twumva abantu bavuga ko bagamije impinduka, iyo mpinduka igeze he? Nicyo kibazo twabahamagarije uyu munsi. Nta bindi bibazo byinshi uyu munsi tubaza nk'uko abantu babimenyereye, ahubwo ni ukugira ngo uwabajije abe yasubizwa. Mu kanya Padiri Thomas Nahimana aravuze ati Madamu Nadine Kasinge tunahuriye, ati ni umuyobozi, niwe perezidante wacu mu ishyaka, ariko hari icyo tubona mu baharanira impinduka buri wese ashobora kuzana ku ruhande rwe nubwo hari ikintu bahuriyeho. Niyo mpamvu nko muri iki kiganiro twumva buri wese ashobora kuba yasubiza ku buryo bwe kiriya kibazo. Nigeze kuvuga ko nka Madamu Nadine Kasinge umwaka w'2024 hari icyo uhamagaza cyane mu mutwe we nk'umuntu watoranyijwe
kuzajya muri aya matora none ukaba wumva padiri buri mu mwanya nawe araza kutubwira uko yasubiza nk'uhagarariye ya guverinoma y'u Rwanda ifite icyo mu bungiro uko yasubiza kira kibazo none madame Menadine Kasimbi ni iki wumva rero waba usigaranye ku mutima ariko gifasha wabajije kira kibazo kumva yanyurwa by'ukuri nari nishna numvaga nakomeza kuganira ariko amasaha ari kumbana ari kunsatira hari utundi tuntu ngomba gukora reka rero mfata akanya wenda soze mu gusoza ntabwo ikigamijwe ari ukunyura wabajije ikibazo ahubwo ikigamijwe kuri njyewe ni ukubwira umuntu uko ibintu bimeze uko tubitwaye uko tubibayemo nkamubwira ko urugamba turiho ntabwo ducika intege nkamubwira ko igihe cyose ubutegetsi buyoboye nabi kandi bukafunga amatwi buri programme n'uzizi ko babyita buri setting yo guhinduka ntabwo bushobora kugumaho ibyo ni kamere muntu ni mu gihe cyose niko byabaye byamye bimeze icyo twebwe turi hano njyewe ninjira muri politike nari nzi ko ubwo butegetsi bwanze bukunze buzahinduka kuko ni ubutegetsi budashobora kuramba urebye n'uburyo n'uburyo bategetse abanyagihugu kuko abanyagihugu byanze bikunze nibo bene igihugu nyine nibo banyira igihugu iyo utabaneje cyangwa utabahaye agahenge aho byanze bikunze hari aho bagushyira ubwo rero icyo umunyapolitike icyo twakomeze gukora ni ukuvuga ngo ese ubwo butegetsi bwahinduka bute ko ubutegetsi bwahinduka mu neza bugahinduka abanyarwanda bari ntabwo bafite ni certaine conscience barakoze urugendo mu mitwe yabo cyane cyane ku bibazo bibugarije nicyo kintu gikomeye umunyapolitike agomba niyo devoir y'umunyapolitike kuba buzahinduka bwo nk'ubutegetsi butaganira ubutegetsi bufunga amatwi ubutegetsi budashaka kugira ikintu na kimwe bwumva bakanangira bagashaka kwikorera ibyabo uko babitekereza nk'aho abandi banyagihugu ari bakabagira indorerezi ibyo ni ibisanzwe buzahinduka kandi buzahinduka vuba ikibazo ni gute abanyarwanda icyo twe tubereyeho ni ukugira ngo habeho urwo rugendo nicyo nava conscience imyumvire igahinduka natwe tugahinduka mu mitwe natwe dukeneye guhinduka kuko niyo ubutegetsi bukiri hariya nuko abanyarwanda nabo batagiye bahinduka ariko muri image umaze kutwereka utweretse ko njye nk'umubyeyi u Rwanda rwabyaye intwari twweretse ko u Rwanda rwabyemarigira imyumvire yacu imico yacu ifite ishobora kuba ari myiza ahantu hamwe ikaba imyiza ukundi kuntu ariko hari abantu ntago dukeneye ko ndabizi ko bibabaje hari abantu bari bakubitwa hari abantu babozwa uburenganzira bwabo ariko bakanga bakabikora ntago dukeneye intwari z'abanyamahanga za Martin Luther King ntago dukeneye ba Mandela ntabwo turabifitiye twarababyaye igihugu cyacu cyerekanye ko kibyayemo abantu b'intwari kandi bemeye kwitangira abandi ibyo ni ibintu rwose byo twitwa ishema ry'u Rwanda byo kuvuga nyine dufite ishema ntabwo ari uko kababaro kabo ahubwo ishema dufite ni ubutwari bwabo ahantu hakomeye ibyo bintu rero ni byo abantu bagombye gufata bakabigira ibyabo bakabyiyumvamo kandi bakabikurikiza kuko kubura intwari kubura navuga example ni nabyo ni ikibazo gikomeye twe turazifite hariya zirahari ndeba amashusho amarira bameze nk'ari kugwa ariko nkiyumvamo ikintu nyine cya orgueil nkumva ko dufite aho tujya kandi aho tujya ni heza kuba bariya bari hariya bari kubabara nibo bazatwibutsa igihe ibintu byahindutse ko ibintu byari bikomeye ko tutagomba gusubira hariya ko tutagomba gucuza abantu wenda ni nabo dukeneye ni intwari dukeneye wenda nta ntwari tugeze tugira ntabwo twagiye tubona abantu bitangira abandi bitavuze ko akababaro kabo uko babayeho buri munsi bakubitwa babuzwa uburenganzira bwabo birababaje cyane ariko wenda ni priape kugira ngo wenda tugire aho hantu rero icyo nasorezaho navuga nti munyarwanda wabajije icyo kibazo ni byiza ni umukoro mwiza wakoze kuduha aka kanya ko kugira ngo tubiganireho ariko ndakwibutsa ko ubutegetsi mu butegeka nabi burimo guhinduka uzahinduka kubera ingaruka z'ibibi bwakoze twamye tubivuga igihe cyose igihe cyo guhinduka kiri hafi ahubwo abantu batangire batekereze
buzahinduka gute FPR nayo nyihaye umukoro yo kuvuga iti ubutegetsi muracyaba ufite mu ntoki nubwo bwaba ari iki ikararishyushye muracyaba ufite mu ntoki ariko byanze bikunze namwe nimuhumuke mubone ko ibintu bigomba guhinduka ko mudakomeza mudashobora kugomeza gutegeka muri iyo nzira mudashobora gukomeza gutegeka mukoresheje izo ngufu uko izo ngufu uyu ureza gatuza karega gatuza ntihagire igihinduka ko nta kindi gishobora guhinduka ko abantu baresista ku butegetsi bubi ni kamere muntu ntabwo ari igitano ntabwo ari ibintu bidasanzwe iyo kamere muntu izahora abantu bazahora bakuba kuresistaho ako gatuza ureze kazagira uzagera utagangara FPR rero igiye gutagangara kubera ko ubukungu bugenda nabi abantu bakomeje kwicwa n'inzara ifite ibibazo byinshi cyane kuri image yayo yashyizemo ingufu nyinshi kugira ngo image yayo ariko image yayo nayo iri kugenda isubira inyuma amafaranga ya depanshije kugira ngo yubake ibyo bintu byose ubu ngubu yabaye imyenda igenda iremerera igatagangara abaturage nabo baratagangaye inzara ribamereye nabi ni ukuvuga ngo FPR uracyafite ubutegetsi ubu ngubu nubwo bwose ari ikirayi gishyushye ariko kugira ngo ibintu bihinduke neza uracyafite uruhare mu kuba wagira ikintu ukora ubutegetsi bugahinduka mu neza abantu bakaganira gukomeza kurega gatuza aho niho rero ndangije mvuga nti impinduka iri mu nzira ahubwo twebwe twarahindutse mu myumvire FPR ni ihinduke nayo abantu barebe icyiza kijya imbere bareke gukomeza gutsimbarara ku bintu kandi babona ko ibyo bintu ari ibintu bijyana igihugu ahantu habi murakoze ya urakoze cyane madame Nadine Kasinge presidente w'ishyaka ishema wabigarutseho yuko munafite gahunda yo kujya guhatanira umwanya wa perezida wa Repubulika mu mwaka 2024 ako na gace k'igisubizo cy'uwabajije aho iyo mpinduka igeze ni ukuvuga ko muri muri urwo rugendo nicyo ngicyo ngira ngo bishatse kuvuga hanyuma ukawerekanye yuko n'ubutegetsi ubwabwo iyo bukora nabi nk'uko wabyerekanye buba buri kurunduka nuko nguko abatavuga rumwe nabwo mu bivuga wakoze cyane rero tuzi ko ufite indi mirimo myinshi ugiyemo turagushimira cyane ko witabiriye kino kiganiro nkuko iyo duhamagaye utajyuzu yaza ahubwo wigomwa umwanya nk'uyu tuzongera tuguhamagare mu bihe biri imbere twumva urwo rugendo ko mwarutangiye mugana i Kigali mugana mu rwatubyaye twese wakoze cyane rero ibihe byiza nabawe bose mbere yuko tuza kumva Padiri Thomas Nahimana undi mutumirwa ugiye kujya mu zindi nshingano ni Dr. Emmanuel Mwiseneza nawe muri make urumva ushaka gukora umwanzuro mbere yuko ujya kuri izo nshingano murakoze nagira ngo nyine kubera ko nanjye mfite imirimo mpamagariwe nari nabaye nkiko mu gatuzi kugira ngo nikomeze ariko sinagenda ntagize icyo mvuga ku gisa n'umwanzuro mvuge reka ntangire kuri ariya mafoto watweretse ariya mafoto arimo abantu bari mu nyururu hakabamo n'abantu bishwe navuga ko bariya abantu bose ari ibitambo bya demokarasi umuntu wa urebye mbese navuga yenda ntabonyemo watangiye ku gitambo cya demokarasi n'uwo witwa Kaga Rwisereka wari muri Green Party niwe muntu baciye umutwe rwose bahari hafi y'Ubutare bamurotoruha niba ari mu irango niba sinibuka neza ariko umutwe uri hari yagiye mbakiri hari hari abandi bantu babaye ibitambo ishyaka rya FDI ryatanze alotribu twapfurije abantu benshi hari Boniface waburi birengera ariko dukeka ko ashobora kuba yarishwe Anselme Mutuyimana wamwerekanye hari Iragena Irimine hari n'abandi benshi hari abafunzwe barafungurwa abongeye gufungwa donc liste ni ndende mu bakiriho rero babuzwa uburenganzira yenda nakongera gutashyizemo n'abagombye kuba muri Ingabire Victoire kuko urebye n'abariya bose sinatinya kuba ko batinyuye kuko niwe muntu wa mbere watinyutse kubwira inkotanyi ku butaka bwazo ati nyamara hari abandi bantu bishwe b'abahutu nabo twifuza ko
igihe twibuka abatutsi bishwe n'abahutu batakwibagira icyo kintu muzi ko cyabakorogoshoye cyane ari nacyo cyamuteje ibibazo byose yagize ariko muri kuravenoma ya FPR nkeka ko ari umuntu wa mbere wabibabwiye amaso ku yandi ari mu Rwanda kubivugira hanze abantu barabivugaga ariko mu Rwanda kugira ngo bivugire i Kigali ari mu bantu ba mbere babivuze kandi kikaba ari ikintu gikomeye cyaje no kwigaragaza nk'uko nabuze bivuga muri ya raporo mapingi yerekana ubwicanyi FPR-Inkotanyi yakoreye abanyarwanda b'ubwoko bw'abahutu bavuga ko bishobora no kwitwa jenoside haramutse habaye urukiko rukurikirana ariko iriya ni langage diplomatike n'ubundi baba barangije kubivuga kandi twebwe FPR muri turabyemera ko jenoside yakorewe abahutu nayo yabaye nk'uko yakorewe abatutsi yabaye ubwo rero navugaga ngereranije n'ariya mafoto ikibazo rero watubajije nyamukuru icyizere naho abanyarwanda numva ariho narangiriza abanyarwanda bagomba kwigirira icyizere ubwabo kuko abanyarwanda nibo bazibohora twebwe ubundi abanyapolitike ni nk'abantrenera ashobora kugira gutoza neza ariko abakinnyi burya nibo bagomba gushyiramo ibitego cyangwa bakarinda izamu ryabo abakinnyi rero ni abaturage aha lideri politike ni comme un entraîneur arantrena agomba kwatrena neza ibidama umuentraineri mu buri nawe ashobora gutsindisha ikipe ariko ambon politicien adafite abantu bamukurikira bamujya inyuma ngo bashyire muri gahunda ibyo yabateguriye ntibishobora kugerwaho abanyarwanda rero nibazibohoza kandi icyizere kirahari ko batangiye kubyiyumvamo kubera ko nyine bariya bose batweretse bose hashize imyaka itatu iri imbere nta wari ubazi nta muntu wari uzi Rashid nta muntu wari uzi Damange nta muntu hari benshi bariya bajeni ba cyuma bariya bajeni ba Tewo bafunze ejo bundi imyaka itanu ishize nta muntu wari ubazi ariko murabona ko abantu baraza umwe bakamuca umutwe bagafunga ariko abandi ntibatinye bagakomeza abandi bakaza bishe Kizito bagira ngo birarangiye urabona haje bariya ba cyuma nubwo atari bimwe muntu uzi ariko bavuga bose mu burenganzira bw'ikiremwamuntu barashidi babaraje Damange baraje bafunga Damange bagira ngo wenda nta wundi uzongera gutwika bakabonera Rashidi araje bagafunga Rashidi ntazaza n'abandi ni icyerekana rero ko Europe itangiye kuba mbwira maturite politike rero nyine itangiye kujya mu baturage ari nacyo twifuza ko yagera mu baturage benshi bashoboka ku buryo nibamara kumva ko bose akarengane ko barakazi ko bakarimo ariko gusa babura kumva ko bashobora kukikuramo abanyapolitike rero icyo twebwe dushinzwe ni ukubereka ko karengane bashobora kukikuramo kubera ku buryo bashobora kukikuramo no kubafasha kwikuramo birumvikana ko aribo tuzafatanya aribo bazirenganura ariko tubibafashijemo nk'uko mbe mbona entraîneur nyine entraîneur ikipe ya foot akayigeza cyangwa indi kipe yose akayigeza ku ntsinzi nyacyo abanyarwanda rero mugira icyizere opozisiyo yego imaze igihe imyaka irenga 27 muravuga muti biratinze ariko nabisobanuye ingorane zose twagiye ducamo ihatu byari byinshi uwo duhanganye nawe nta sinzira murabona amafaranga yose yagiye ashyira muri gahunda zo kuturwanya gahunda zo kutwumviriza gahunda zo kuducamo ibice gahunda zo kugura bamwe muri twe ariko byose murabona ko bitigeze birangiza ikibazo nk'uko rero mugenzi wanjye Nadine ugiye kanya yabivuze akarengane kadahagaze ntabwo ni hahandi abakarwanya nabo bashobora gushira FPR ishobora kutwica ishobora kudufunga ishobora kuduhindura ibyaha ariko tanke akarengane kagihari abandi bazavuka bakarwanya FPR nayo icyo inama umuntu yagira ni uko yagira ikabona ko ibyirimo ntaho bizayigeza izata amafaranga y'ubusa iti gihe ariko byanze bikunze akarengane kagomba guhagarara demokarasi igomba kuzagaruka mu Rwanda ubutabera bugomba kubaho abanyarwanda bagomba kuzicara bakaganira ya dialogue interhwande utumanyikora twifuza igomba kuzaba kugira ngo habe ni vraie reconciliation habe ni vraie justice kuko twemera ko hari ubucamanza butabaye ku gice kimwe bwabaye ku gice kimwe ariko hari igice butabayeho ndetse naho bwabaye ngenda hose ntibagenze neza ibyo byose n'ibibazo bisaba ibisubizo politike bisaba ubutwari FPR rero nigira ubutwari yemere ibyo bibazo byose hakiri kare yemere abantu baganire bajye ku meza babicoce
ibe ibaye ingabo yavuga iti wara twakoze ibi n'ibyaha twakoze nabi tubisaba imbabazi ni mu kane udukwiye abanyarwanda bakavuga bati turabo ihana cyangwa turebabarira niyaga kugoma guhatiriza nabyo abantu baza nabo bazahatiriza ariko niramuka itakaje ubwo butegetsi itajyaje gukora uburyo ya couverture reka ku ingaruka ziza ibana mbi kurushaho abanyigire inama rero uko yashyirwenge ku gihe kumva ko igihe kigeze imyaka 20 iri myinshi gatuma abantu baganira abantu bakashaka ibisubizo nyabyo by'igihugu cyacu ibisubizo birambye bizatuma abanyarwanda babana mu mahoro ntihazajya umunyarwanda wongera kuzira ibitekerezo bye ubwoko bwe akarere ke ntajya umunyarwanda wongera kuzira ubutunzi bityo u Rwanda rukaganza rugatunga rugatunganya urakoze ya urakoze cyane Dr Emmanuel Mwiseneza uri vice president wa FDI inkingi wakoze cyane nawe kuko nzi neza ko hari imirimo yindi wari ufite inshingano zindi wari ufite byagusabye kwigomwa noneho ubungubu ukaba uzigiyemo ari nayo mpamvu tutabasha kurangiza ikiganiro nkuko byageze kuri Madame Nadine Kasinge ariko turagushimira cyane ko wigomwe uyu munsi dutangira ikiganiro nanababwiye ko hari benshi twoherereje ubutumire bakatubwira ko nibafite ubushake bwo kuba baza kugira icyo bavuga ariko uyu munsi ntibyabashobokeye kubera izindi nshingano ubwo tuzareba igihe nabo bazabonekera mwakoze cyane rero rwose ababashije kuza uyu munsi ibihe byiza nabawe Dr Emmanuel Mwiseneza urakoze cyane none rero Padiri Thomas Nahimana kiriya kibazo ntabwo umuntu yabakabije avuze yuko ari ikibazo cy'ingorabahizi ikibazo cyabajijwe n'umwe mu bakurikira ibiganiro byacu avuga ati dushimishwa yaravuze ati dushimishwa no kumva ko abantu bari kuvuga impinduka kuko byatuma igihugu cy'u Rwanda kimera neza abanyarwanda bakamererwa neza bakakibanamo neza nubwo ari igitariko ni cyiza kandi abantu duke bashobora kudusangira bakatubanama mahoro bakamererwa neza none akavuga ati iyo mpinduka abayivuga bayigeze iri hafi ntiri hafi bya habaye inzitizi zituma abantu batinyagambura badabasha gutera intambwe igana muri urwo rugendo rugana kuri iyo mpinduka ngiki kibazo cyaduhuje uyu munsi ni ikibazo cy'umwe mu badukurikira twe nta n'ikindi uyu munsi dukora uretse kubashimira ko mwaje kugira ngo mugire icyo mukivugaho ari amashusho n'amafoto twanyujijeho nayo kwibutsa hari n'abatanze ubuzima bwabo bakavuga babona ko bashobora kuzira kuvuga ukuri kudakundwa na bamwe mu bajya bubasha ku buryo n'uwabajije kiriya kibazo ni nkavuga ati ese bariya bose bitanze harimo n'abafunze harimo n'abatotezwa harimo twabonye navuze yuko ari bamwe muri bo aho n'uwabajije ikibazo si nkavuga ati abo bose bakumva ko bataruhiye ubusa niyo mpinduka nabo bamenya higeze cyangwa banayibonye niyo mpamvu mvuga ntubanze ikibazo cy'itoroke rero Padre Thomas Nahimana nawe ijambo ni ryawe rwose kugira ngo dusangire ijambo n'abatumirwa b'uyu munsi mbere y'uko uburasigara urisangira na Dr Etienne Ndagijimana dushimira n'umwe mubimena mu rugaga nyarwanda ruharanira impinduka arke Alliance Rwandaise pour le changement. Ijambo ryawe padi karibu rwose. Iki kiganiro rero ubwo ngewe sinjijemo ngo uri gusangira ijambo n'abandi kuko ntagize amahirwe yo kumva iby'abandi bavuganye nayo ngira ni amahirwe yo kumva iby'abandi basubije hari ikintu umuntu agenda nawe atera imbere mu bitekerezo kubera n'iby'abandi bari kuvuga nyine ubwo ndameze ngo ugisubiza ngenyine ariko ubwo dugiteretiye na hari wenda turaza gufatanya mbonye abandi bagiye nari kwifuza kumenya ibyo president w'ishyaka ryacu yavuze nari kwifuza kumenya ibyo mwiseneza ubwo ko bari bikubibona ubwo ndabivuga nanjye uko mbibona iki kibazo rero cyerekeye gupimaho impinduka tuvuga igeze nicyo kibazo cy'ingenzi mu rwego rwa politiki nicyo abantu bahora bibaza nibura biyemeje kubijyamo hari abandi babyifuza ariko babigendera kure bakajya bahora bareba nk'abariya muri jumeli ati se bigeze he bimeze bite bamwe bakiyemeza kubigiramo uruhare batanagaragara ni uburenganzira bwabo abandi bakajya imbere kuko twagiye imbere ku bushake ntawe biduhatiye
ikibazo cyo kumenya rero ngo urugendo turimo rugeze he hari ibintu byoroshye gupima ariko akaba n'ibindi bigora ntabwo naba kujya politiki bigoye gupima ntabwo bigoye rwose gusa no kumenya kamere ikintu kumenya kamere y'ibyo murimo nyine umucuruzi uko abona ibintu ntabwo ariko umupolisi abibona ntabwo ariko muganga abibona nyamara bashaka kuba bahuriye ku muntu umwe ariko umuntu yagiye kwa muganga muganga afite ibyo areba gusa bitareba savie economique umucuruzi wenda bashobora kubyumvikanaho agronome ashobora kuvuga ukundi aho wagiye gusaba umugeni bashobora kubona ukundi umuntu afite impande nyinshi z'ubuzima kubyerekeye politiki rero kubyerekeye politiki no kumenya ko nk'icyo kibazo kiri mu rwego rw'ibintu umuntu agomba gupima nk'ibintu byevuriwa mu kinyarwanda sinzi ukuntu umuntu bigenda bitera imbere iyo umubyeyi yasamye uyu munsi ushobora no kuba ko nta kiri mu nda ye nyamara byose bihari pe byose bipanze ugategereza amezi makeya ukabona ibimenyetso bimwe na bimwe tegereza atanu atandatu indi ikagaragaza ko ashobora kuba ari ikirimo utabasha gutandukanya neza niba ari uko yari agahaga cyangwa se no kuba ari iki ugategereza amezi icyenda ukabona akantu karasohotse hari agakobwa ushaka umugeni ntiyajya gushakira aho ngaho kuko havutse uwo munsi nyamara byose biba bihari aba ari umugore wuzuye gusa birasaba gutegereza imyaka ibiri itatu n'itanu ntiwajyayo ariko natangira kugera kuri 18 bavuga bazatangira kurungurukayo bigera ahantu abantu bajya gusaba bigakunda nyamara ni wa wundi n'ubundi ku munsi wa mbere wari uhari ariko hari abatabibona iyi mpinduka y'iwacu yenda kumera nk'ibyo ngibyo no kujya gusa abantu bapima ngira ngo wabaje icyo kibazo ariko twese twibaza mbese byenda kugera hehe se biranoze bigeze ku ndunduro bimeze gute ibya politiki rero njye uko mbibona iwacu navugaga ngo kumenya kamere y'uko ibintu biteye impinduka tuyivuga dukurikije ubutegetsi dufite ubutegetsi dufite bwa FPR ni ubutegetsi buteye ukwabwo ariko tuzi ntabwo ari ubwa mbere habaye ubutegetsi bw'igitugu bumeze kuriya mu kinyarwanda bavuga ubw'igitugu burundi bagira andi mazina babwita hari umunyarwanda wongeye ubuntu ubw'igisuti avuga ngo ni ibyo magambo abona rwose akwiye ubwo butegetsi kuko aba politiki ikintu wabitewe cyane cyane n'ubutegetsi buriho yoba nk'ubutegetsi bwa demokarasi bwemera ibitekerezo icyo gihe tukabitanga ukabuze ko ibitekerezo byumvikanye ukajya mu matora ukabuze ko amajwi abaturage bayaguha ashobora kumvikana bitandukanye n'igihe abo bantu ni nabyo abantu bagomba kwitondera kuko FPR yaduteze umutego ukomeye ikatubwira ko tujya mu kibuga nayo ariko ntushobora kujya mu kibuga n'abantu badakora politiki ahubwo bakora kriminalite nibyo biriya bimenyetso byose muri kutwereka by'abariya bantu bo barica ntabwo bakubwira ngo watekereje iki ngo si ibitekerezo bite ngo bamenye ku bipimo babiha agaciro bo babica abandi abapoza bamwabaze muvuga baragusirika babakesa amajosi bariya abana bazamuka batari no gusaba ubutegetsi barabafunga ubwo rero buriya butegetsi buratugora cyane kubera ko icya mbere butugora nuko abashyira mu gaciro bose barabahunga kuko ikibuga ni tres dangereux ndavuga mu gifaransa ni tres dangereux bajya bandika ku mapironi ya tungo hatari yakufa kujya mu kibuga cy'u Rwanda uhanganye na FPR ni hatari yakufa abashyize ubwenge ku gihe abavuga bati bari abantu bariyica bose bihungiye ikibuga ni nayo mpamvu abari mu kibuga iki gihe sinzi niba ari abagombaga kukibamo cyangwa se niba ari ibyihebe ariko iyo ngingo mujye muyibuka ko ubutegetsi duhanganye nabwo ari ubutegetsi butazi guha agaciro ibitekerezo by'abandi ari ubutegetsi budafunguye bushaka gukorana n'abandi ni ubutegetsi bwica niko bwatangiye bwicana n'ubu buracyica ibyo ntabwo kuba ari ugusebanya ibyo biragaragara iyo ubutegetsi bumeze gutyo rero n'abakora politiki uretse ko ibyo bireba politiki yose muri rusange no mu Burayi n'ahandi ntugire ngo hari indangagaciro umunyapolitiki asabwa twebwe mu kiliziya gatulika iyo umuntu bagiye kumushyira mu rwego rw'abatagatifu basabwa urukundo kuko yagaragaje urukundo yakoze ibikorwa by'urukundo ibyo ngibyo nibyo bapimiraho rwose ariko muri politiki gukunda ni byiza ariko muri politiki basaba kuraje basaba ubutwari no gutinyuka ubutegetsi bumeze nka buriya bukanga abantu bwica ugenda ubupimira diredoviyabwo ugenda ubupimira kuko abaturage batinyuka kuko buriya butegetsi bugizwe n'uko abaturage babutinya kandi nabwo nicyo bukora gusa kubatera ubwoba ukabatera ubwoba ukabatera ubwoba igihe cyose bakibutinya bubika umutwe ubwo butegetsi buba buzarama ikikwereka ko bwatangiye kugira ingorane niyo abantu batangiye kubutinyuka none ndibuka mu 2005-2006 na kangahe twakoraga imyigaragambyo hano mu Burayi abantu bakagenda bose wabona kamera cyangwa se umuntu uri gufotora ugatekuka mu maso ukajya ushyira agapankarita yawe hejuru ariko wipfutse mu maso ngo batakumenya
ndibuka dutangira ibinyamakuru urumunyamakuru dutangira abantu bashyiragaho pseudonyme bose nta muntu utinyuka kwivuga rwose ngo yivuge ku binyamakuru byitwaga nanjye kwanga igihe byitwa mu cyarya cya kindi cyo mu Bubiligi cyaba DHR DHR Democracy and Human Rights yego icyo nicyo cyari intambwe deja bateye mbere yaho ari ikindi cyari gihari kuri twasangira ariko ari za pseudonyme gusa nta muntu utinyuka kuvuga izina rye cyo kugenda rugenda rukorwa tuzanamo na za profete ndibuka rwose dutangira kujya twandika tugashyiraho n'amazina yacu abantu bakumirwa ni kigari baradutelefona twagizeho nimero za telefone hari umuntu wigeze kumva ngo uziko wa muntu ariwe mbega ngo neza ngo arivuze ngo ndamwumve akumva ari igitangaza ko nashyizeho nimero ko tutaratangira no gushyiraho amafoto bukeye dushyiraho n'amafoto bukeye abantu baratangira baragaragara mu Rwanda ejo bundi nawe ari umunyamakuru twariga duhamagara kandi uti urebe ukuntu uhindura ijwi akabira nk'akana kari kujwigira kugira ngo batumve iryo rito bukeye abantu batangira baravuga noneho ejo bundi hazana za YouTube iradufasha abantu batangira no kwigaragaza ku mugaragaro noneho atari kwigaragaza gusa bihishe hatangira kuzana bari aba turi kwita amaritiri dora demokarasi amaritiri ba demokarasi ba cyuma bakajya kubaza abaturage ari abaturage bakigaragaza n'umunyamakuru akigaragaza azi neza ko bashobora kumwica cyangwa bakamufunga ibyo byose ni ibimenyetso by'ibihe byerekana ko abanyarwanda bari gutinyuka buriya butegetsi rero ingusho yabwo ni ugutinyuka kw'abaturage kandi iyo babiri batatu bane batanu batinyutse wabafunga wabakubita wabica ibyo ari byo byose buba bwatangiye kugira ingorane biriya buri gukora ntimugire ngo ntibuzi icyo buri gukora buzi ko buri mu rupfu sinzi ibyo abandi bavuze mbere ariko mumenye ko bariya abantu turi kureba batinyuka kuriya bakavuga akababaro kabo bakavuga uburenganzira bwabo ni urupfu rw'ubutegetsi bw'igitunga buriya ikindi navuga ni uko hari igihe ujya kureba ukabona ubutegetsi bwubakiye abantu ntitutange tujye tubibona kimwe hari ubutegetsi bwa FPR bwubakiye ku muntu uyu umwe Rudori kuko niko yabishatse kuko yarushije abandi ingufu abwubaka atyo ibintu byose niwe babipimiraho ushatse wavuga sisitemu ko ari sisitemu ariko iyo sisitemu njye nyibona ko ari sisitemu y'umuntu ibintu rero byose byubakiye ku mwana w'umuntu biba bifite iherezo kuko umuntu bigeze kumva perezidante w'ishema asoza kuko niko gacana abashije kumva avuga ati ubutegetsi bumeze kuri amaherezo burahinduka ikibazo ni ukumenya ngo buzahinduka gute aravuga ukuri ibintu byubakiye ku mwana w'umuntu ushatse wanamureka ubishoboye wakwicara ibyo byose nta myaka ijana azamara agifite umutwe ukora ni ukuvuga ko biba bizahinduka abantu gusa ntibakwicara ngo bategereze kuko hari igihe abona umwanya wo kubyara undi akavuka undi umeze nkawe nawe akazabikomeza abantu baramutse nta kintu bakoze ariko iriya regime ifite ikibazo gikomeye ko yiyubakiye ku muntu umuntu udakorera abaturage neza umuntu udafite gahunda nziza byatuma abantu bamukunda ngo uvuge ko bamushyigikiye ahubwo agakomeza kumena amaraso kandi amena amaraso y'inzirakarengane nkaba mbona rero ndatinze cyane nkurikije umurimo wakozwe n'abantu batari bakeya ibinduka abantu bamaze mu myaka 27 buri wese yagiye ashyiraho agatambeke uko amashyaka yagiye avuka uko muri sosiyete sivile bagiye bahaguruka ntabwo ejo bundi nta amahirwe kumva yo gutega amatwi wari minisitiri w'intebe muri guverinoma y'abatabazi Jean Kambanda ndeba ifoto y'ukuntu ari umusore 94 ndeba uko ari umusaza ubu ngubu ku gitabo cya nyuma yanditse ngo Rezinderahamwe du FPR uko yegeranye ibitekerezo ibyo yagiye abona akurikije experience ye ndumirwa ndavuga nti burya kuko hari byinshi bitaravugwa kuri FPR n'ubwoko bwayo n'abantu yamaze n'abantu yarimbuye icyo nashaka kuvuga ni uko mbona uru rugamba rugeze kure cyane ahubwo igisigaye ni iki rugeze kure kubera ko abantu batinyutse FPR batari bake ariko abaturage benshi barayitinyutse nanjye ndimo muri abo ngabo ntabwo dufatanyije haba muri guverinoma ikora mu buhungiro haba mu mashyaka n'abandi mbona muri sosiyete sivile cyangwa no mu yandi mashyaka batinyutse nibura gutinyuka kuvuga icyo batekereza n'uko babona biriya bintu no kwishyira imbere bakavuga bati twe twayobora n'igihugu ariko iriya ntambwe ni ikomeye kubona abantu bavuga bati twe turiteguye n'igihugu twakiyobora hari abantu batarumva konsepte twakoze ya guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro ntabwo bihagije kuba mu Rwanda ubutegetsi ngo buveho buvuyeho ni mwiteguye no kuba mwayobora igihugu iyo ntambwe y'abantu batarayitera ntabwo ntibaba biteguye n'ubundi ko ubutegetsi buhinduka umutware yicarira ingoma undi ayibaza
na nyina w'undabyara umuhungu uwo mukino w'umutara ukina ngo mwitegure mu mutwe ko muzora kuyobora igihugu igihugu kirakomeza kikayoborwa n'abagifite mu biganza byabo ko babakiyobora kose ntabwo nzi rero aho igisubizo kigarukira icyo ngora gusa nuko ku munyarwanda babaza ati impinduka igeze ibyangombwa byose biri mu mwanya ibyangombwa byose biri en place kiba gisigaye muri politiki naho hari ibindi nyine bigenda biza kutwavuze kamere y'ibintu ntabwo muri politiki ari mu bucuruzi cyangwa handi hari opportunité zangombwa izo opportunité cyangwa se cyanzu cy'impinduka zigomba kubaho izo opportunité zigomba kubaho ariko iruhande rw'abakana kari isime yo kumenya ko izo opportunité zabonetse muraza kumfasha gushaka amagambo y'ikinyarwanda nyamara nanze ko z'ikinyarwanda ra opportunité nyine hari igihe ibintu bigomba guhinduka bigaragaza ko ibyangombwa bihari kugira ngo bihinduke ubu dufite opportunité ikomeye nuko wenda bamwe batageze bumva ikisobanura ariko ibyangombwa byose biri mu mwanya hakaza ikibazo cy'igihe igihe muri bibiliya bigeze kuvuga ngo imyaka igihumbi ni nk'umwaka umwe ni nk'imyaka igihumbi abantu ntibamenye icyo bishaka kuvuga igihe cya politiki nacyo nicyo kimeze niko kimeze abantu bashobora kumara imyaka 400 ku nguye urumva iyo myaka 400 ntawe uyimaze nyine wenda abagize myinshi bagizemo 80 bavukiye ku ngoyi barinda basaza bakiri ku ngoyi base bavukira ku ngoyi barinda bayipfira bakagira ngo ibyo bintu ntibizahinduka ibyo bintu bigahimwa n'icyumweru kimwe cyangwa n'itariki imwe itariki ya mbere z'ukwa 11 muri 59 abantu bakavuga ati ibintu turabirambiwe abantu bakubiswe ibiboko imyaka n'imyaka ariko urushyira umwe bahaye umusaza ati ibi noneho ni agasomborotso politiki nicyo gikundira ibintu abantu bashobora kubona bidashoboka byaragoranye imyaka myinshi mu cyumweru kimwe ibintu byose bikaba birahindutse then iryo banga na Yesu yigeze gusubiza ngo uwo munsi si munsi umwana w'umuntu ariko utarakomeza si mutesha wari ugeze muri iyi minsi hari aho no guteza amatwi nkumva usa n'uca amarenga nk'aho hari icyuzi umuntu aguteze amatwi wenda ashobora kwibeshya uvuga uti impunzi ndabibona zigiye gutaha hagiye kuba ibi n'ibi narakumvise uvuga yuko ibyo byose bifite amarenga bica mu minsi ishize sinzi niba ari amaso yanjye wenda ntari nambaye amadarubindi hari igihe nabonye usa n'ufite inyogosho ijya kumera nka wingi sinzi niba nararebye nabi cyangwa niba n'uyu munsi uyifite burya abantu nka ba Lumumba ba Nelson Mandela barya abantu nyine bakoze ikintu cyo guhatana kuba impirimbanyi mu guhindura ibintu nabo bigeze kujya bayiyogoshesha ubanza nabyo bifite icyo bivuze simbizi ariko muri iyi minsi hari ikintu wabwira wabajije kiriya kibazo avuga ati impinduka igeze he ngo umubwire uti koko uretse kuvuga ngo ubutegetsi buritwara nabi ubutegetsi burisenya ubutegetsi nibwo bukora ibishoboka byose kugira ngo n'abaturage babone yuko batabwishimiye yuko ibyo ngibyo biburundura uretse ibintu nk'ibyo ese bya bindi bavuga ngo ni opportunité ni ukuvuga kuba ibihe bigezaho bishoboka kuri ya mpinduka ariko se mu bakubanjirije hari abavuze ngo abahagarariye amashyaka ya politiki ngo basa ngo umuntu yabagereranya n'abatoza ngo naho abaturage bakaba bakina ariko nubwo mwebwe muri mu bavuga yuko muharanira inzira y'amahoro ngiye gufata urugero wenda rudahwanye n'ibyo muzakora ubonye nka perezida wa Ethiopia yaragiye aravuga ati ibintu byakomeye nanjye ngiye ku rugamba ubu rwose aho intambara ibera bivuga ngo ntabwo bihagije kuba umutoza gusa namwe rero umuntu ashobora kuba yibaza n'uwabajije kiriya kibazo ashobora kuba yibaza ati mu by'ukuri uretse kuvuga ngo ibintu byaje uretse kuvuga ngo umubyeyi agiye kubyara ariko se koko ibimenyetso bifatika mushobora kumuha kuko no mu kanya igitumye nkubaza gutyo mu kanya wasaga naho uca amarenga ariko niba hari uburyo bwo kubivuga bikumvikana kurushaho ni aka kanya padi reka nta marenga duca rwose turavuga ibintu uko biri ni ukuvuga niba hari ibintu bajya bita amazimwe mu giturage ariko babireka banatari amazimwe iyo babonye umukobwa aganira n'umugabo w'abandi ku muhanda nijoro ku kagoroba sibyo rimwe kabiri
mugiturage batavuga ati amutenda ntibaba bari bahagaze babiterwa n'ikinangoro kuko bavuga ngo yamutenye inda rwose bakagera ku mwanzuro gutyo ntibigeza bamenya ko ari cyabaye ntibigeza bamenya ko ari cyo bakoze baba bagendeye ku cyo ngufu nuko biba bishoboka kariya kanya kumva uwo mugabo cyangwa se umusore yabashije kumvikana n'uwo mukobwa bakaba bahagaze babareba bakabona afite imyaka y'ubukure bakabona ibyo bishoboka kandi batarabibwira rubanda baba bavuga ati niyo mahirwe kandi amaherezo birava kubera icyo baba bapimye akabona ibyangombwa impinduka mu Rwanda turi mu gihe cyayo irashoboka cyane rwose umuntu wakoze analize iruti z'abandi ni Kabarebe ni James Kabarebe igihe avuga ati yeye ibintu birakomeye tiba abantu twirukankanye hanze abana babo barise baracuruje banumutse bafite amafaranga nimutabyitondera bariya abantu bazabatwara ubutegetsi burya nari kuvuga ukuri kuko ingufu zose ubu ngubu turazifite zo kuba twahirika buriya butegetsi ndavuga guhirika kubera kugabwa ari ubunyamahane yababwira ubutegetsi bufungura amarembo nge nagiye ku giti cyanjye mu Rwanda mu gihe mu matora bangarurira muntu bandika ko ndi persona non grata mu gihugu cyanjye indege ziranyirukana yaba bari abantu bafungura amarembo nitwakenera gukoresha imvugo nk'izo ngizo izo mvugo zagashoza ntambara wajya mu gihugu ukitoza nk'uko abarundi babivuga ugatsinda cyangwa ugatsindwa ukabyemera ukajya ariko bariya bo ubutegetsi babafasha nk'akarima kabo ni ubwabo nibo bonyine nta bandi banyarwanda bafite ububasha icyo abanyarwanda rero bagomba kumenya muri iki gihe igihe cy'impinduka cyarageze ariko nibo bireba kubera iki ububasha bwose barabufite ntabwo ari amafaranga yabuze politiki isaba amafaranga menshi ntabwo ari amafaranga yabuze akarengane burya iyo umuntu ashaka kurwanira ubutegetsi no guhindura ubutegetsi buriho ikigora no kumvisha rubanda ko ubwo butegetsi budakora inshingano zabo cyangwa ari bo barabyikorera rwose nicyo bari abana bari fungwa bari kuzira kubera ko baha mikoro abaturage bakabyivugira mukanya wavugaga uriya mu premier ministre hari wagiye no ku rugamba nta nubwo ari ubwo by'amafaranga gusa mu rwego rwa politiki nibyo navugaga twaratinyutse turahari erega uwambe igihugu nakibura dogiteri ntandakarire cyangwa ngo ngirira agashyari nawe yabishobora uwambe igihugu nakiyobora neza nk'uko nanjye nifuza kuyobora kandi si ndi njyenyine niyo mpamvu hari abandi twagiye twisunganya nta nubwo turi twenyine gusa muri iki kibuga hari n'abandi bagiye bakora amashyaka madamu Nadine afite ishyaka ayobora ndirimo nk'umumambure ariko mfite iyanjye organisation nyobora ubu ngubu nayo yumva yayobora igihugu ndetse ku buryo bwisumbuye kuko twitwa guverinoma mu buryo bwa gisirikare kubera ko bari abana ari bagashoza ntambara nkubwiye ko abanyarwanda bafite ubushobozi ziriya nkotanyi zitigeze zigira zitaratera igihugu baramutse biyemeje ko bagiye kwirwanaho mu buryo bwa gisirikare kandi uburenganzira bwabo ntabwo ari ukuba bicanye ntabafite narigiye kuvuga ku kimonopole yo kuba bakorwa no mu buryo bwa gisirikare niba buriya butegetsi burenganya abantu bukabasengera bukabambura ibyabo bukica abantu abandi bakaburirwa irengero bukatwambura uburenganzira bwacu dushatse kwirwanaho bya gisirikare se na Amerika yatubuze ugira ngo ni uburayi se bwatubuze ni nde watubuze ubushobozi turabufite ubushize nigeze kuvuga ijambo banza aribyo bita guca amarenga avuganye na Yesu yageze aho aravuga ati noneho aho ibihe bigeze n'udafite inkota agurisha igishura ye ayigura ariko yirwaneho yarigishije imyaka ingahe agera ku muntu baburya hariya serivisi nicyo nawe ngo bamwice mu minsi ishize numvise uvuga yuko ibintu bine hakabamo n'icyo ngicyo kivuga ko abenegihugu badashobora mbese gusa nk'aho barebera ibintu bizamba cyangwa babangamirwa ko bafite uburenganzira bwo kuba bahaguruka bakavuga bati mwe mwayoboraga ni mwigireho ntimukibibashije numvise ubisobanura ibintu bine bikomeye n'icyo ngicyo ngira ngo wakivuzemo biri muri declaration des droits de l'homme et des citoyens y'abafaransa mu gihumbi magana arindwi mirongo icyenda mirongo inani n'icyenda babonaga ko ari uburenganzira bune umuntu adashobora kugukurira waba ugukuriyeho waba usigaye utakiri umuntu ariko n'andi mategeko nshinga yagiye afata ubwo burenganzira bune kwishyira ukizana mu gihugu cyawe na liberite kuba wagira umutungo wawe bwite utavogerwa na propriete kuba wagira igihugu nawe wagiramo icyizere ko ushobora kukibyariramo ukagikoreramo kikaguha umutekano nasirete icya kane nicyo kivuga kuba rwose ushobora kwihagurukira resistance à l'oppression kuba wahaguruka ukoroganiza resistance ni ukuvuga ukirwanaho igihe uri kurengana cyangwa uri kwambuka uburenganzira bwawe ibyo ntibakunze kubivuga nyamara nicyo cy'ingenzi kurusha ibindi niho tugeze rero niyo mpamvu mvuga ngo impinduka mu minsi ishize hari igihe abantu batinyaga kuvuga ko banafata n'indwara bakirwanaho kugira ngo batabita FDLR batabita amazina bakabafata bakabashyiraho jenoside bakagira gute ubungubu rero ubungubu abanyarwanda bashatse kubikora ariko se babikora bate babikora nyine kubera abalideri nibo bagomba kumenya igihe cyo gukora ibyo bintu nibo bagomba kumenya ko babiyobora erega
ingabo gukora igisirikare nicyo kintu cyoroshye kibaho nabonye muri 1994 muri 1990 u Rwanda ruterwa rutagiteguye intambara cyane ruforoma abana imisi 15 baritaga abakenzi yo promotion 15 bajya ku rugamba ikigora nuko nda abarideri ba politiki abarideri bazi icyo bakora bazi naho bari kandi bashobora no kuyobora urugamba biramutse bibaye ngombwa abo ngabo batagiye kuboneka ni nka bya bindi by'umukobwa ushobora kwita ingumba cyangwa ukamwe tukushatse ariko aramutse abonye umugabo mu mezi 9 yakwereka resulta impinduka igihe cy'impinduka cyarageze abanyarwanda bashatse nibashyigikire sinzi uko nabivuga nibabashe gushishoza mbere yuko ukomeza ndagira ngo mbaze ikibazo Dr. Etienne Ndagijimana mwumva iyo mpinduka yashoboka mwebwe organization yanyu ku giti cyane mutanarebye muti ese nta kuntu nubwo buri wese ari muri organization ye ariko abantu bashobora kugira uko bafatanya kuko ni ibintu abantu bagiye babona hirya no hino iyo abantu bashaka gukora impinduka ko bidakorwa na organization imwe icyo ngicyo ni ikintu nacyo mwumva gikwiye gutekerezwaho mu gitekerezaho kuko biranumvikanisha niba koko urwo rugendo rw'impinduka uburyo muri kurukora musubiza ikibazo cy'uwo umwe mu badutega amatwi docteur bana mikoro yari ifunze urakoze kongera kumva ijambo Jean Claude nagira ngo mbanze nashimire padre bitekerezo byiza atugejejeho kandi akaba yanashuhisa nasubiza cya kibazo kirebana n'icyizere twaha abaturage nubwo yenda ashobora kuza kukigarukaho ku kibazo rero ubajije kirebana kireba by'umwihariko runana nyarwanda ruharanira impinduka wibaza uti ese urunana nyarwanda ruharanira impinduka rufite gahunda yo kuba rwarwanira ya ntambara rwonyine rufite gahunda yo kuba rwafatanya n'abandi ndumva icyo kibazo nigeze nagikomozaho nsa n'utanga igisubizo igisubizo ni uko navuze ko nta mutwe wa politiki n'umwe ushobora kumva ko ufite ubushobozi bwo gukora impinduka mu Rwanda cyangwa se n'ahandi hakenewe imbaraga z'abanyarwanda bose impinduka abanyarwanda batibonamo impinduka abanyarwanda bazumva ko ari indorerezi ni nk'iriya n'ubundi FPR yakoze ikazi ikavuga iti nitwe twifatiye ubutegetsi igihugu tugomba kukiyobora uko tubishaka iyo mpinduka rero ntabwo ariyo twifuza turifuza impinduka abanyarwanda bose cyangwa se ababyifuza nibura kandi babishaka bumva ko banabifitiye ubushobozi uko bwaba bungana kose bazavuga bati reka tujye hamwe duharanire iriya mpinduka turebe igihugu tujye kubaka igihugu tutubakiye ku musenyi twubake ku rutare kubaka ku rutare ni ukwirinda bya bibazo byose twavuze byashyize FPR byatumye FPR igira ibibazo noneho igasa naho aho kugira ngo yubake ku rutare ikubaka ku mucanga twebwe rero muri ARC iyo ni gahunda dushyizemo imbaraga nyinshi zo gushaka gufatanya n'abandi ntabwo twavuga ko bose bazabyemera ariko abazabyemera tuzafatanya kugira ngo iriya mpinduka ishobore kugerwaho haba mu bari hanze y'igihugu haba n'umubari imbere y'igihugu abo bose turifuza ubufatanye turifuza gukorera hamwe atari ngombwa ko bose baza batugannye nta kibazo ariko natwe dushobora no kubagana icyangombwa ni uko tugira aho duhurira kugira ngo tugere ku ntego imwe kandi tukareba ibifitiye abanyarwanda akamaro akaba ari byo dushyira imbere ibidutandukanya cyangwa se ibiza kuduca intege tukaba tubishyize ku ruhande ndumva ari icyo nakongeraho mu gusubiza icyo kibazo urakoze cyane Dr. Etienne Ndagijimana nk'uko abanyarwanda bavuga nyine ngo nta mugabo umwe hariho za organization nyinshi hariho amashyirahamwe menshi igikorwa cy'impinduka ni igikorwa gifite uburemere urabivuze uti ni ibintu bireba abanyarwanda bose bumva ko bashobora kugira igihugu cyiza kuruta uko ibintu byifashe muri iyi myaka myinshi ishize none Padre Thomas Nahimana hari abavuga ko
mura ya mezi ashize Musa nabagaragaje ubushake gukwinjira mu bikorwa bitanga icyizere ariko turagira ngo utubwire icyo cyizere cyaba kigarukira ku ijambo gusa kuvugana n'abanyarwanda gusa cyangwa ni ijambo rigira ikindi kiriherekeza ese icyo kintu cyo kumva ko nta mugabo umwe ni ikintu mubona mwaboneye igisubizo kuko byagira icyo bitangaho igitekerezo ku gisubizo cyo guha uriya wabajije ati se abo ngabo bageze he iyo mpinduka bayirimo bayiri hafi bari hafi kuyigeraho wamufasha nawe naguciye mu ijambo ariko wakomeza wari ugeze none ariko wumvikanisha icyo kintu padi ndakomereza aho ngaho dokiteri yarageze kiriya kintu cyo gufatanya mu mpinduka nakivuga ntese reka twavuze ibya kamere y'ibintu kamere ya politiki kamere y'impinduka za politiki yaba ari ikintu cyakorwaga n'umuntu umwe ukabuhora abanyarwanda ari bo babikoze gusa mba narabirangije kera nkurikije ubushake numvaga mfitemo nkurikije ingufu numvaga mbifitemo yaba ibintu bikorwa n'umuntu umwe gusa akabigeraho mba narabigezeho kera ni ukuvuga rero ko ari ikintu cya bose ko igiharanirwa muri politiki ni inyungu rusange ikibazo kiba gisigaye ni ubwoko bw'ubufatanye kuko hari uburyo bwinshi bwo gufatanya kuri urwo rugamba hari uburyo bwo gufatanya umusaza witwa Teilhard de Chardin w'umufilozofi yaravugaga ngo buri gihe ngo tout ce qui monte converge ni ukuvuga ko ibizamuka byerekeza hamwe bigera aho bihurira byanze bikunze abantu bapfa iki bapfa ko bari kwizenguruka aho ntacyo bari gukora kigaragara ariko iyo batangiye gukora ibikorwa nyabikorwa byanze bikunze ukubita amaso hirya ukavuga uti mpasanze umuvandimwe Thierry mukaganira mukavugana ikibazo nuko dutinda gusa turi kwizenguruka aho nta mushinga turakora mbese kwitanga tukiri mu bibazo bya suruvivi byo gushaka kubaho gusa ariko mu by'ukuri bya politiki tutarabyinjiramo ngo twishore dore ko ariko ari no kwishoraho ukabyara noneho nyuma yaho rero y'abantu batangiye urugamba nyarugamba byanze bikunze bagira aho bahurira bashobora kwishyira hamwe bakora za coalition bashobora kwishyira hamwe bakora za alliance kugira ngo bagire ibintu bafatanya bumvikanyeho baganiriyeho bashobora no kugendera kuri synchrone gusa uvuga uti ndi kunyura iburyo Etienne ari kunyura ibumoso ariko ndakubona turi kwerekeza hamwe iyo mwatangiye kujya muri icyo cyerekezo mugira aho muhurira icyo abantu bapfa nuko bashaka kumvikana ntacyo bari gukora amaliyanse yacu nuko ajya asenyuka iyo mwishyize hamwe mukishyira hamwe mugakora koalisiyo ariko nta gikorwa gihari muratangira mukareba nawe uriya ari iki umugore wa Sate ni wenda ndakabije kubivuga gutyo ariko nicyo gituma abantu bakora za koalisiyo ntizifate niyo mpamvu tujya nk'abantu batangiye kurwana amasasi ari kuvuga amashyaka ugira gutyo ukabona yose arazimye ukabona yagiye kubera iki igikorwa abantu bari gukora icyo gihe kiba ari igikorwa gikomeye cyane ku buryo abantu byanze bikunze bagomba kuvuga ati ntabwo turi gusandaza amajwi reka turebe bariya turebe uko twashyigikirana iyo abantu bagiye mu matora muzi ko ari chance electorale itanga amahirwe yuko n'umwopozi ashobora gutambuka abantu baravuga ati mipanzu zawe kwiyamamaza wenyine niko na dini zawe kwiyamamaza wenyine aho kugira ngo twamamaze abakandida batanu se ntako twavugana tukamamaza umwe noneho tukazafatanya kuyobora igihugu niko biza kuko haba hari igikorwa kigana rwose ku butegetsi ibikorwa bigana ku butegetsi rwose byinshi ni intambara y'amasasu ni kudeta abashoboye kuyikora nabo bashobora kumvikana mbere cyangwa se bakumvikana nyuma ni amatora urebye se cyangwa se revolisiyo abantu babona ko bagiye guhaguruka kuko bagahirika ubutegetsi iyo tari mu kimwe muri izo ngibyo kwishyira mwari ukwiganirira mushobora kwishyira mwari ukajya kwinywera inzoga nta kibazo ariko ntabwo biganisha kuri politiki nicyo mvugaho rero ko gushyira hamwe ni ngombwa ariko ku ruhe rwego bigira za etape uwavuga ko azabyikorera wenyine yababeshye ariko uko abantu batera intambwe yenda bazagenda babona ibyo bahuje ikindi kandi tujye tubyemera kugira ngo impinduka ize mu gihugu ntabwo ari uko abaturage bose ijana ku ijana baba babyiyumvikaniyeho niba mubona ibihugu byateye imbere bivuga biti 51% barahagije ngo bahindure ibintu burya bifite icyo bishaka kuvuga abo bantu bari benshi bihagije ku buryo bashobora gufata umushinga bakawushyigikira bagahindura igihugu kandi bigaprofita abandi bose uwabajije kiriya kibazo akaba yumvise uvuze izo nzira eshatu enye ashobora kuba avuga ati muri muyihe sinzi niba hari icyo wamusubiza rero namusubiza cyane namusubiza twebwe organisation ndimo yise guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro guverinoma hari abantu batajya bumva icyo bishaka kuvuga ariko burya guverinoma ari guverinoma niyo yaba ari febre niyo yaba ifite indege nke niyo yaba igize gute ariko burya ibifite ikintu kiri gukora kuko hari ububasha bwinshi igira wenda tutarabasha gukoresha no kubera ibyo byishyira hamwe kuko gushyira hamwe se bitangira gukora amakipe azagira ikintu akora guverinoma ubwayo ni ikipe
bantu bahuye baturutse ahantu batandukanye nayo mpamvu dukomeza guhamagara umuntu wumva hari ukuntu yumva ibyo turi gukora hari aho twahurira yareka tugafatanya atabishaka ntacyagakomeza organisation yarimo ariko wenda twagira nibyo twumvikana muri iyi minsi twabonye amakipe twabonye mu organisation nka zingazi bwa kandi tuzinjira muri guverinoma ariko dushaka kugira na friendship twagira ibyo dufatanya twarabikunze iyo formule twarayikunze cyane kandi ubwo mboneho umwanya wo kubibabwira ko twabyakiriye neza rwose abantu bashobora kuvuga twe turigumira mu ishyaka ryacu twe turigumira muri organisation yacu ya societe civile ariko tubona hari ibikorwa twafatanya kuko hakeneye imbaraga nyinshi hakeneye imbaraga z'abantu hakeneye imbaraga z'ubwenge hakeneye imbaraga z'ubushobozi ntabwo ari ngombwa ko abantu bose birundira mu kintu muri organisation imwe ariko bashobora kugira zone bahuriramo bakagira ibyo byumvikanaho kandi bigafasha abaturage guhindura rwose kuzana impinduka aho rero icyo nababwira nkuko nabivuze ni ukuri kose muri iki gihe ibintu byose birashoboka mu Rwanda ubutegetsi ni feble ubutegetsi bwarangije igihe mu by'ukuri bwarangije garanti kubera ubugizi bwa nabi bwabo kubera ubugizi bwa nabi kubera reka ba Donald Trump baze mu kanya na ko Donald Trump ariko ni inshuti yanjye reka leta ya Amerika ize itangire guha abantu bamwe ibihano ngo nuko babangamira demokarasi ibyo mwari mwarabibonye sindamenya bari kuri liste ariko ayo wacu bajemo nta n'igitangaza cyaba kirimo abo twagira ngo bari babashyigikiye bari bagize bate abantu ubutegetsi biri abarindi bari kuvuga bati ubutegetsi bugira nabi cyane bwagira bugatangira kwisenya kuko bufite garanti ntabwo ubutegetsi bwacu buri mu ntege nke zikomeye cyane izina rya Paul Kagame narivuga bamwe ngo bamubonye ngo ku binyamakuru ngo bamubonye umuntu utagisubiza ibibazo ubuntu ba David bahagarara batuye umuntu twaramwandikiye twarahamagaye twageze gute turabura kandi ariwe bwa bundi bwa butegetsi bwari bwubakiyeho abantu nibategereza gatubaza reba icyo bisobanura icyizere dutanga rero icyizere dutanga twebwe turahari mu kibuga kandi tugenda dutera ijisho ku ruhande tukabona hari n'abandi bahari wenda badatinyuka kwigaragaza muri iki gihe ariko batigaragaza wenda bazigaragaza n'ejo nta kibazo ariko bari gukora ku buryo bugaragara njyewe mbona rwose duhari mbona nabira bya gisirikari nabira bya gisirikari kera na kera ndagikamivuga se ndagambuga ndi rwose inzira y'amahoro inzira y'amahoro ndi n'umupadiri ariko ubu narangije kubona ko si uko ntanabibonaga kera nabyo birashoboka rwose abanyarwanda bashatse gukora indarume ngo barwanye bariya abantu banabikora uretse ko ngiye kugeza n'isaha nemera ko abaturage nka bariya bana bari gutinyuka kuriya mwabonye abaturage bavuze tutegetse turabwa niyo nzira yoroshye niyo nzira ya bugufi niyo nzira bagaragaje ko batinyutse bagatinyuka buriya butegetsi bagahaguruka turabyanze kandi uwo munsi uzagera ikibazo gusa nuko nta umenye kuwuteganya hari abaherutse kutubwira hano kuri mikoro yuko babona hakwiye ko kandi hanashoboka revolusiyo yindi namwe nuko mubyemera yindi ngo ivuge iki ni ukuvuga guhindura ubutegetsi ababuriho babyemera batabyemera abaturage bagahaguruka bakavuga bati byarabananiye nimwigireyo hajyeho abashoboye kandi hakajyaho ubutegetsi kuko butandukanye kure n'ubwari busanzweho ku nyungu z'abenegihugu iyo niyo nzira yonyine ishoboka nayo nzira zikwiye niyo nta yindi kandi abaturage barabishoboye ni uko gusa kugira ngo bahaguruke nyine bya bindi bya kamere y'ibintu kugira ngo umuturage usanzwe udafite aho uhuriye n'ubutegetsi utamenye uko bukora yumve ko burya ingufu zari nyinshi aramutse ashyize hamwe n'undi agashyiraho n'undi bagahaguruka bakavuga ko ubutegetsi batabushaka bwababwiraga ko burarume cyane bufite intwaro nyinshi cyane buhora bubabwira ibyo nabyo bifata bishobora gufata akanya ariko mu by'ukuri banganahorera nta n'ahandi ntabwo abona ibimenyetso bya nyabyo cyane cyane iyo abona abazamuye ijwi bafunzwe hari n'abo nabonye bibaza muri iyi minsi bati noneho umuntu azongera kumenya amakuru ko wahohoterwaga bariya abanyamakuru bafunzwe aribo babaga bahari bakabitangaza wenda bikaba byanatuma niba hari uwarenganwaga bitagera kure ubwo rero hari abandi bavuga bati aho niba hari n'ikintu cyari kiri guhinduka aho ntigipfubye kiriya kibazo cy'uriya muntu ndagira ngo aho ngaho ugire icyo ubivugaho turi kugana kandi no ku musozo kugira ngo rwose twumve icyo mbivuga ni uko ubutegetsi bujya bwibeshya gufunga cyuma ntabwo kumugabanyiriza ingufu no kuzimwongerera ibyo iryo banga naryo ribaho buryo abakirisi bajya baryita pasika ntibamenye icyo bishaka kuvuga iyo baticaye bakamureka kwisazira agapfa afite imyaka 80 nta n'icyo aba amaze nta n'icyo nawe rero twari no kuzafata umumenyi hari umunyateoloji witwa Tertulliane yatekereje cyane ku byerekeye amaraso y'abamaritiri abantu bicaga babakora ukwemera bigenda bite noneho aravuga ati ahubwo ukuntu twabibonye amaraso y'abamaritiri niyo somanza ni nko kugira niho havutse ubukirisitu kubera ko igihe bicaga abo bamaritiri barabarekaga bakavuga impamvu bari kubica noneho abandi n'abaje kubica barimo bagatega amatwi
ariko abantu bemera bira bintu bakemera no kwemerera amaraso bira bintu bigomba kuba komye bakabatizwa aho bakinjira mu bukirizito no ku bukirizito bwateye imbere umuntu uri gufunga bari abantu bari abasore reka ndeje kubitabana kuko nabagabo nabagabo bazi icyo bakora idama njye agahaguruka akavuga ati nyamara makuru nayo ahagazeho ngiyewe dore bagafunga karasira akavuga mu buryo bwe muri rangaje uko abyumva cyuma akabaziti baramfunze n'ubundi nziko batazamfunga bwa kabiri bazananya agakomeza akabikoraga abaturage ijambo kumufunga kumufunga ni igikorwa gikomeye cya politiki ariko cyica ubutegetsi kizito bamwisha bavuga batoka kandi ari n'imfubyi buriya nta n'uzakavugira ati nabari aho tubafunze umutwe ntibazanakavugira nta uzabumenya bari buriya kizito ntacyo yatwaye ubutegetsi nibakomeze n'ibi ngibi umujinya batera abaturage bafunga umuntu wabafashaga nka bacyuma nka bateho bari nka Rashid wabavugira umujinya batera abaturage niyo fuel ikomeye yo kuzana revolution bo bari kwishuka bariya ariko ntacyo biri guhinduraho urugamba ahubwo biruteza intambwe ikomeye ntabwo nishimiye ko abana bafungwa ntabwo nishimiye ko bagirwa nabi ariko si kuri abahagarika revolution ahubwo kuri no kuyongera ikindi nasozereza kuriyongera iyo ubutegetsi bw'igitugu buri kwica abarideri mu gihugu ntabwo bihagarika impinduka abarideri bakorera hanze mu Bufaransa ba de Gaulle bari bahungire mu Bwongereza revolution mu Burusiya n'ubundi bari bahungiye mu bihugu bya demokarasi mu Bufaransa no mu Bwongereza ntabwo ari ibihugu bikeya abantu baza baturutse hanze nazira ngo tanyuga zaje ziturutse hanze kuko bari bari kuzipangira mu Rwanda kubahagarika aha tuvugira nta abaturage baranyumva kurusha uko n'abandi Kigali ndafite uburyo bwo kuba navuga ngo vuga icyo ndekeze kubera iki barakurikira baragira ibyo rero byo kuvuga ngo urahagarika ngo abari deni ngo kubera ko bafunze bamwe nibakomeza ahubwo nibakomeze nubwo ndishimiye ko abantu bagirirwa nabi icyo navuga nuko ntagaragira bihagarika impinduka ahubwo birayihutisha akanya mwamaze musobanura mwumvikanisha yuko iyo mpinduka hari ibyerekana yuko iri mu nzira ko kandi igeze kure ni ryo jambo ryakunze kumvikana ku batumirwa bose b'uyu munsi ariko hari n'ushobora kuvuga terega abanyapolitike buriya hari ibyo bashobora kuvugira kuri mikoro n'ibyo basigarana ku mutima wenda kubera ko ari amabanga yabo atuma n'uwo bahanganye nawe hari ibyo atamenya strategy cyangwa umukino wabo ibyo ngibyo ufite icyo ashaka kubivugaho nacyo akivuze kukivuga mu nteruro imwe cyangwa ebyiri hanyuma ntabwo twabashije kuba gukomezanya n'abo twatangiranye bose kubera izindi nshingano bari bafite kuko navugaga ko nibiza gushoboka dusoje kandi niho tugannye yuko hari ubutumwa umuntu afite ku mutima ubwo turi mu kwezi kukuboza gusoza umwaka hari ubutumwa bujyanye n'ibihe abanyarwanda barimo bijyanye n'uko ibintu byifashe ko nabwo umuntu yaza gufata umunota akaba yabusorezaho reka duhere kuri Dr. Etienne Ndagijimana hanyuma tuze gusoreza kuri Padiri Thomas Nahimana Dr. yego urakoze cyane Jean Claude ubutumwa naho abanyarwanda mbere na mbere ni ukugira ngo mbahumurize mbakomeze tuzi ko benshi bari ku ngoyi tuzi ibibazo bahanganye nabyo kandi turashimira n'abagiye bagerageza kugaragaza ibyo bibazo bakemera kuba ibitambo by'abandi nubwo hari abafashwe bagafungwa abandi bakagirirwa n'abandi bakarigiswa ariko biriya ntabwo ari byo bizahagarika abahanuzi mu Rwanda muri Bibiliya hari umuhanuzi wigeze atakambira Imana arayibwira ati abahanuzi ko babamaze biragenda gute Imana yaramubwiye iti warubizi se ko mfite abandi bahanuzi benshi n'ibiki batagize naho bahuriye n'abariye no mu Rwanda rero haba hanze haba n'imbere mu gihugu hari abahanuzi benshi cyane batagize naho bahuriye n'abariya bafashwe abo bahanuzi rero nibo bazazana ya mpinduka impinduka yo ni ngombwa padiri yabivuze ko ibyangombwa kugira ngo impinduka ibeho byaragaragaye igisigaye ni igihe kandi igihe nta muntu nta ukimenye abonye muri Tunisia uburyo impinduka yatangiye ku tubazo tw'amafuti wabonye muri Sudan kubera izamuka ry'umugati ntabwo ari ririya zamuka ry'umugati ryatumye impinduka ibaho iriya yabaye imbarutso ibibazo byari bisanzwe bihari ariko haza imbarutso y'umugati no mu Rwanda rero
kubera ibibazo bigenda birushaho kwiyongera bigenda birushaho kurakaza abantu uko bafunga abantu uko babagirira nabi bituma psychologiquement abantu bavuga bati reka duhaguruke ntabwo twakomeza muri biriye kandi twarababonye mu Rwanda imbere mu gihugu abantu bahaguruka bakavuga bati turambiwe akarengana karengana turakarambiwe bakabisubiramo bazi ko bashobora kwicwa bashobora gufungwa bashobora kugirirwa nabi akarengane rero ni ikintu gituma utagira rutangira yaba ni imbundo uravuga uti ni bashaka banyice ariko ndashaka ko akarengane gahagarara ibyo rero nibyo niwo musemburo wa revolution niwo musemburo w'impinduka kandi hari inzira ebyiri zishoboka FPR ishobora kuvuga iti ibibazo birakomeye ibibazo biradukomereye twubatse ku musenyi noneho reka duhitemo tutega abanyarwanda amatwi dushaka uburyo twafatanya tukubaka systeme itubatse ku mucanga itubatse ku musenyi yubatse ku rutare ayo nama ni kimwe bashobora guhitamo bashobora no kuvuga bati reka dukomeze dutsimbara bakaguma kuri wa musenyi bagakomeza bakubaka ku musenyi ariko igihe kizagera umuyaga uzaza imvura izaza nta uzaho iturutse nta uzi kwiguye ibihirike wahoze uvuga batanze urugero rwo muri Ethiopia uvuga uti perezida w'igihugu yarahagurutse ajya ku rugamba kubera iki yagiyeyo yabonye ibintu bimukomeranye ibintu bimeze nabi kandi hari hashize mu myaka ibiri yashize yumvaga ari igihangange ari kubaka amajyambere ari yose agize ati akomeye ingabo ze zikomeye yumva yizeye ariko kujya mu ishyamba ntabwo ari uko yari yizeye ni uko yumvaga ibintu bimeze nabi bikomeye aravuga ati reka njye ku rugamba nagira ubutwari rero azavuga ati noneho bariya abantu twarwanaga mbashubije inyuma ariko kubasubiza inyuma ntabwo ari ukubavanaho azavuga ati nimuze noneho tuganire tugire icyo dukora nabashubije inyuma mberetse ko nanjye hari imbaraga nshobora kuba mfite ariko ntizizahora natagira ubwo butwari bwo kuvuga ati muze tuganire numva icyo mwifuza duhindure ibintu bazagenda bamare yenda amezi angahe bamara umwaka mu ishyamba bongere bagaruke wabonye muri Afghanistan kubirukanye abataliba abanyamerika bakagenda n'ibitwaro bitagira ingano bakabishyira aho ngaho n'abasirikari b'amahanga yose bakajya abataliba baragerageza bibananiye baravuga bati reka tujye ku ruhande tubereke ko turambitse intwaro ariko mu mutwe wabo ikibazo bari bafite bumvaga ko kitarakemuka abanyamerika bahavuye nta minsi ngayo yashize baraza bagaruka ku butegetsi ariko iyo abafashe ubutegetsi bafashijwe n'abanyamerika bavuga bati nimuze tuganire turebe icyifuzo cyanyu abanyamerika bakanabafasha kureba uburyo ikibazo bagikemura bakubaka ku rutare bashoboraga no kubaka hatagombye no kumeneka amaraso menshi nk'uko byagenze muri za Libya no mu bindi bihugu byinshi muzi ibibazo byagiye biterwa na ziriya ntambara natwe icyo twakwifuza mu Rwanda nuko ubutegetsi bwahinduka hatagombye kumeneka amaraso hatagombye kubaho intambara icyo nicyo cyakiza igihugu kuko ubundi iyi mpinduka zibayeho hamenetse amaraso nk'uko byagenze muri 1994 uzongera gusana igihugu bisaba igihe kirekire kandi bigasaba amahanga bigasaba n'inkunga zikomeye mu gihe iyo wemeye kuganira n'abandi mugashyira hamwe mu kubaka sisiteme politiki abantu bose bibonamo bisangamo bisanzuramo ukumva ko igihugu ari icyawe waba uri hanze hano ukajya mu gihugu icyawe ntabwo ufite washaka kuvuga uti nanjye guhatana mu matora niyamamarize k'umukuru w'igihugu ntibavuga ngo barakwimirira i Nairobi urabona bavuga uti perezida wa Ethiopia yagiye ku rugamba padiri yashatse kubijyaho baramwangira Nadine yavuze ati ndashaka kujya bazamwemerera ntibazamwemerera ntawe ubizi FPR rero yari ikwiye kugira courage yari ikwiye kugira ubutwari kavuga uti reka dufungure n'urubuga rwa politiki
kandi kabikora atari ibintu byo kwiyerurutsa cyangwa kugira gute kabikora bikuye ku mutima uvuga ikireka dutabare igihugu nkaba rero abanyarwanda nabahumuriza kandi nkababwira ko igihe cyose biriya bibazo bizaba bikiriho igihe cyose mu Rwanda hazaba hari akarengane abanyarwanda ntabwo tuzahagarara gushaka umuti wo kubaka igihugu kibereye abanyarwanda bose ariko nkuko bagenzi banjye bambanjirije buri munyarwanda wese agomba kwiyumvamo icyizere icyizere yagira ikibazo akakivuga icyizere yagira ikibazo agatabaza agatakabwira Jean Claude ati dore ibibazo mfite dore uko bimeze agatabaza bataramuhotora ariko twese nitwigira mu icyizere nkuko padiri yabivugaga ati yewe mfite icyizere wampa igihugu nakiyobora iyo abivuze kuriya nuko aba yarabitekerejeho kandi akabona ibishoboka kandi akumva ko hari na gahunda afite icyo gihe rero gisiga ni ugushaka noneho guhuza za ngufu zamara guhura akabwira abaturage ati dore icyo tubateganyiriza dore kandi dufite n'uburyo bwo kuba twabikora abaturage bazamujya inyuma nibamara kubona ko afite iyo leadership afite na mwaye zishobora gutuma yabigeraho izo mwaye no kuba twagira tukireka adushyire hamwe dushaka uburyo urubuga rwa politike rwafungurwa mu Rwanda noneho tukajya gukinira mu kibuga aho kugira ngo dukomeze gukinira hanze y'ikibuga kaba rero ari ibyo nagira ngo nsorezeho nshimira abanyarwanda bose nshimira abemeye kwitanga niyo umuntu yemeye kuza hano kuri kamera nk'uko nabwo bari ku rugamba bari kuri tere hari benshi batangiye kubitinyuka akaba ari ikimenyetso kitwereka ko yampinduka turi kugenda tuyisatira murakoze ndabashimiye ya turagushimiye rwose Dr. Etienne Ndagijimana turacyari kumwe no kugira ngo twumve Padiri Thomas Nahimana uko yasoza ku bitekerezo afite n'icyo yabwira atari gusa uriya wabajije ikibazo ahubwo n'abanyarwanda bamuteza amatwi mu gihe turi mu bihe bimeze bishushanywa muri make n'abya mafoto twanyujijeho arya mafoto ashushanya ibihe turimo mu buryo bunubu hanyuma mu gihe turi gusoza n'umwaka abantu basoza umwaka bagira uko baganira bagira icyo bifuzanya bagira ubutumwa bashobora guha uyu nawe waba umwanya mwiza padi ariko uhereye ku ngingo ya cya kibazo uriya muntu umwe mu badukurikira yabajije padi ikimbwira ko impinduka rwose ishoboka muri iki gihe ko igihe cyayo cyageze kuba ishoboka ariko abantu bashobora kutayigeraho baramutse badakoze ibyangombwa kugira ngo bayigereho kandi bari bafite nyine ya opportunity mbirebera no ku bantu ngewe bandi hafi dukorana bariya tubana nko muri guverinoma ikorera mu buhungiro ba Jean Paul ba Mwemayire ba Flora n'abantu twagiye twihuza buke buke tutari dusanzwe tuba mu cyerekezo kimwe tutari dusanzwe tuba muri za organization zimwe noneho byamfashije kumva ibibazo by'abanyarwanda ku buryo bwaguye kurushaho nkajya numva uko tubitekereza muri iyi minsi twatangije uruhererekano rw'ibiganiro byitwa ngo nshushangirize u Rwanda rw'ejo twifuza noneho turi kubishyira mu bantu b'abahanga nka badogiteri ahubwo banza na Etienne nzamutumira wowe ubona ibintu bibiri ibibazo u Rwanda rwahuye nabyo kugeza ubu ngubu tudashaka kuzabona mu butegetsi buta ari ibihe kimwe bibiri bitatu bine bitanu utavuze muri menshi kimwe bibiri bitatu bine bitanu noneho ubona ibisubizo byamera gute ubwo twatangiye kwandika projet de société ku buryo twayihurizamo abanyarwanda benshi kandi n'abahanga barimo uwabanje n'uwita Sekidende yarantangaje cyane kuko sinari nzi ko aricyo gisubizo atanga we abona ko ikibazo cy'u Rwanda ari isambu ari ubutaka ikibazo cy'ubutaka aragisobanura njye atanga n'ibisubizo ndavuga nti twageze ku nzira nziza undi azaza avuga ibindi bidasenya ibya mbere bigenda byiyubakana ku buryo ubona aspect zose z'ibibazo muri Rwanda rero dufite ibibazo tuziranyeho byatubangamiye byatugoye ibyo bibazo nyine tugomba kubasha kubireba n'amaso yacu kandi tukabishakira ibisubizo niyo mpamvu mvuga ngo mu bo tubana
mubo turi gukorana niho natangiye kubona ko revolution ishoboka nonabonye ko impinduka zishoboka nkurikije uko tuvuga ibibazo tuvuga ikibazo twebwe twita ibibazo bikomeye by'amoko tuvuga ko ibibazo by'uturere turacyare muzumva mu minsi imbere abantu bazavuga no ku byo muri 73 kibyagenze kuri ako cyo gisubiza abantu babonye tukabivuga tutari muri kadere yo gusenya no gusubirana nko ku FPL bitwivuriza nabwo tuvuga ko ikibazo cyabaye cy'abantu bagikemura bati nkabona rero ko iyo mpinduka mu byukuri imitwe yatangiye kubadegaje twatangiye gutekereza ejo hazaza abona ari ikimenyetso cyiza kandi nkabona turi no kubana bigakunda nuko ndashaka kujya mu by'iyobokamana mu by'iyoboka hari ukuntu abantu babana abantu bagashyingirana ukamenya ko burya abantu bashaka no gushyingirana bakanabyara bakanarera bigakunda nkabona ari ibintu byiza bigahuza n'ibintu abadogiteri bari kuvuga ko abantu rwose bashobora kuganira batangiye kureba ejo hazaza bari kuvuga ati nyamara dushaka kubaka ikintu kandi tugafatanya twaduhane twabagamo tutajya tubura muri politiki yari amahane muri politiki yavuze ntabwo yari ikiri politiki kubera ko ibintu tuganira n'ibintu biremereye ni inyungu z'igihugu kandi buri wese yabigo ni uko ashaka ariko hari igihe kigera ukavuga uti umva nari mfite amahane kuri ibi ariko ndikumva padiri ari kubivuga ukundi ndikumva mwese dogiteri ari kubivuga neza ndikumva mwese neza ari kubivuga iyo tape nayo igeraho ikaza burya nibyo gutera abantu ubwoba tusikimo de konverije mupfa kuba mwateye intambwe ko mushaka rwose kubaka ndumva rero ngewe nakwizeza abanyarwanda ko turacyabihagazemo bamwe bazajya bakomereka abandi bakomeze nk'uko byagenze kuva mu ntangiriro bamwe bazajya bafungwa abandi bakomeze kandi ndabona aho ibihe bigeze twifitemo ubushobozi ku buryo imbaraga tuzishyizamo uko zikenewe zose impinduka yaza reka zoze gusa nifuriza abantu rero turi mu minsi ya nyuma y'umwaka mbifuriza umwaka mwiza na Noheli mbifuriza ariko ko ubundi nari maze umwaka mbaho mucane ku maso sinzi aho bari bucane noneho bari ku birenge ni bari ku maboko simbizi ibyo aribyo byose hari ikindi tugomba gukora muri uyu mwaka uje kugira ngo kuko muri politiki hari izindi realite zitwa eshayanse izi eshayanse mu kanya dogiteri Etienne yavuze avuga ibyerekeye gufungura urubuga rwa politiki ntabwo 2024 mwaka w'2024 abantu bakongera kwikora ngo bikoreze abandi biseke bongere badukinishe uwo muperezida wabo nta n'ukigaragara ngo tureke ibyo bintu bihite kubera icyo 2024 ari ingenzi ni uko ari ahantu niyo umuntu yashaka kuba umunyagitugu hamubwira ngo stop ahantu hagomba kugira ikintu gikorwa kugira ngo ukomeze kwitwa perezida niba nawe azi ko abantu atahasimbuka hatagize ikintu gikorwa yaba amatora afifitse yaba ikindi kintu ni ukuvuga ko abantu bagomba kuharebana ubwenge bakavuga bati turahakora iki bihindutse mbere yaho bigahinduka muri uyu mwaka uje 2022 byaba byiza kurushaho ariko 2024 ni umwaka abanyapolitiki bose bagomba kureba byanze bikunze niyo mpinduka ntizarenze icyo gihe nta kintu kibaye nibura abantu ntibongere kwikina ngo baturindagize ngo bavuge ngo batoye bafunge abantu bashaka kwiyamamaza babuze abandi kwinjira mu gihugu tubireke bihite niba ari n'intambara izatangira icyo gihe ariko 2024 ni itariki ya nyuma iyo mpinduka yagombye kuba yagaragaje ikimenyetso numva aricyo nakwizeza abanyarwanda uriya mwaka muwufate nk'umwaka tudashobora gusimbuka gutyo gusa duhumirije ngo abantu bongere baturindagize tugume mu byo turimo bakomeze bafunge bakomeze bikubira igihugu bakomeze basahure bakomeze bibe bakomeze bice no 2024 stop mu gihe abantu basoza umwaka batangira undi dukunze kumva abantu harabatinyuka ariko hari n'abifitiye ubwoba abafite ubwoba nta wabaseka nuko bafite icyo batinya kumva yahohoterwa nta kintu mwasoreza Dr. Etienne Ndagijimana hanyuma padiri nagira ngo mbanze nanjye nifurize abanyarwanda muri rusange iminsi mikuru myiza waba ari umunsi mukuru wa Noheli kubayizihiza waba no gutangira umwaka mushya muhire w'2022 ndifuriza abanyarwanda ko bazagira umwaka bazagiramo ubuzima bwiza bazagiramo amahoro bazagiramo umutekano bazagiramo ibyishimo ariko ibyo kugira ngo bazabigereho na leta ibifitemo uruhare tukaba tubisaba kugira ngo yorohereze abanyarwanda bose kubona amahoro kubona umutekano no kugira amahirwe angana mu gihe hari ukosheje bakamubwira bati ariko hano wakosheje dore uko itegeko ribivuga ntibabone umuntu nka cyuma ahaye abaturage mikoro ngo babwe bati tugiye gufata abapolisi 50 nimujye kumugota nk'aho cyuma afite ingabo iwe mu rugo ziza kurwanya abo bapolisi ibintu bakajya bagerageza no kugereranya imbaraga bakoresheje
bajya gufata abo baturage bakwiye kureba uko bakwigisha abaturage mbere yo kugira ngo babashyireho imbaraga z'umurengera kuko imbaraga z'umurengera ntabwo zubaka zirasenya aho kugira ngo zihe leta zihe zituma abaturage bagirira leta icyizere zituma abaturage ahubwo batakaza cya cyizere bari bafite muri leta leta rero ibyikwiye kubizirikana ikindi yenda twayisaba no kugira ngo ifungure urubuga rwa politique abantu bakore politique buryo ntizakomeza kujya yikanga abavuga ibibazo biriho kuko politique abanyepolitike ntabwo babereho kuvuga ibibazo gusa babereho no gutanga ibisubizo niba uvuze ikibazo bakubaze batese igisubizo urabona cyabiki kandi ntikibe gusa kugitanga ahubwo gishyirwe no mu bikorwa ahubwira ngo bavuga ngo bagiye kugupfuka umunwa kibazo kirahari niba umuntu agupfutse umunwa nuko nawe azi ko ikibazo gihari kuki atakubaza ati wowe igisubizo ubona twa watanga ni ikihe kugira ngo dukemure icyo kibazo nkeka ko ari yo nzira yo kugira ngo abayobozi n'abaturage babane mu mahoro mu mutekano kandi bafatanye kubaka igihugu kuko igihugu ntabwo ari cy'abayobozi gusa igihugu ni cy'abaturage kandi abayobozi bava mu baturage icyo ni ihame tugomba kumenya kuryubahiriza kandi turishyize mu bikorwa rituma aho gusenya igihugu ahubwo turushaho kucyubaka murakoze rero naho nagira ngo nsoreze ya urakoze Dr. Etienne Ndagijimana Padre Thomas Nahimana dusoza uyu mwaka kugira ngo abantu bawusoze bumva batuje hari icyo wabwira navuga abakabi abagakoze ibishoboka kugira ngo uwo mutuzo w'abenegihugu wo guhungabana ubutumwa ntanga ku butegetsi bw'u Rwanda ndabuha Dogiteri Vincent Biruta kuko niwe wafashe umwanya wa Perezida wa Repubulika ni ugaragara ahantu hose ni ufata ibyemezo ni ugenda ahantu hose ubutumwa namuha dore bamaze umwaka mu makinamico nabo bazi ko ari amakinamico bazi ko bafite ikibazo gikomeye mu butegetsi barashaka kwigundiriza ku myanya inzego zose zarahagaze nta rugikora ku buryo busanzwe nabifuriza ko umwaka utaha bashyira ibintu mu muco bakavuga ikibazo bafite mu butegetsi kandi bakareka kwibeshya ko bazacurika abanyarwanda bakabacuranura undi mwaka ukaza na 2024 ikagera ntabwo bizakunda ariko umbabare nguce mu ijambo buriya niba nk'uko bivuga ko ari ugaragara cyane ariko se bivuga ko ari ufite ububasha bw'ibi ngibi tuvuga bw'ibyemezo bikomeye muri politiki rero ugaragara cyane nyine abari nawe nyine byabo kuko ni uzabazwa abatagaragara se n'indi uzababaza nyine ibyo bakora tuzi manipulation zibaho cyane cyane iyo abasirikare bakoresha abasivile ari abasirikare b'abagizi ba nabi bakoresha abasivile ariko wafashe umwanya wicaye muri iyo ntebe niwe ubibazwa nyine buriya abategetsi b'abasivile nibo bafite ijambo ku baturage buriya gitifu w'umurenge ntabwo bashobora gufata abaturage batamubwiye baramujyana ndetse ubu ngubu urwego bararumanuye cyane n'inyumba kumwe buriya abasirikare baje gutora abaturage ngo bajye no kubica babwira nyumba kumwe akaba ari ujya kubahamagara akabashorera bishaka kuvuga ko ari nawe uzababazwa mbere y'ubutabera niko bigenda buriya rero uwitwa Vincent Biruta afite responsabilite ikomeye cyane kandi nacyo muzareba uko amateka azabigenza nibimara kugaragara ko perezida atarahari ibyemezo byose bikaba byarafashwe mu manyanga cyangwa se perezida akaba ataragifite umutwe wo gukora ibyo bintu niba uzabibazwa byanze bikunze buriya rero bariya bantu bari kwishyira mu kaga cyane bagashyiramo n'imiryango yabo kuko nibimara kugaragara ko ari amanyanga bakoresheje ntabwo amateka azabura kubibabaza wagira ngo ntibaze abari abategetsi n'ejo bundi ejo bundi ntitubyibuka ntiturabyibagirwa regime basimbuye guhera kuri conseil wa civile kugera mu rwego rwo hejuru bari hehe ubungubu bari hehe ninde ukiriho ugihagaze ukibaho none se bariya bo bibwira ko ijuru ryabateyeho ikimpamvu ku buryo bo bakwikorera amafuti yose bakica abantu bakarindagiza abantu abandi bakaburirwa irengero bakavuna abo bashaka abandi bakabatera ipasi ku bitsina bikazarangira gutyo ntawe ubibajijwe nge rwose ubutumwa cyane najyaga nandika nkavuga ngo inama ngira Perezida Paul Kagame inama namugira ibyo byarahindutse ntabwo nzongera kuvuga ubu ngubu ahubwo inama nagira Vincent Biruta nibasobanura ibintu uko bimeze bikure muri rariya makina n'icyo abaturage basubirana uburenganzira bwabo urubuga rufungurwe babashe kwishyiraho ubutegetsi batoye nta yindi nzira ishoboka ndumva ari ubutumwa nabaha nawe ubundi amakina n'icyo bazayaguhamo nk'uko n'abandi bayaguyemo n'abana babo babigenderemo atari njye ubikoze ariko niko amateka agenda hariya rero hari umukino rwose tudashobora gukomeza kwemera
ntabwo perezida wa repubulika ashobora kuzimira neza ngo akomeze abihemberwe imiryango ikomeze isahura ibintu by'igihugu abantu bicicikire nkaho ntacyabaye perezida ntabwo yemerewe kujya muri reka tujye patapfuye nk'uko njya mbivuga ntabwo yemerewe kujya muri vakansi y'imyaka ibiri ngo abantu bakomeze babeho nkaho ntacyabaye kandi abantu bari kwamburwa uburenganzira bwabo abantu bari gusengerwa abantu bari kugirirwa nabi ntawe ukigira uburenganzira mu gihugu ngo bagire ngo bizarangira gutyo bashatse uyu mwaka uje bakemura ibintu bagafungura urubuga nk'uko dutereke nari kubivuga tukaganira kandi biracyashoboka naho nibatabikora bakomeze bafunga umutwe imitwe yabo nabo ishobora kuzagira ibibazo nk'uko n'abandi babigize kandi biraje ntibigitinze urakoze cyane ndagira ngo mbashimire abitabiriye mwese kuza kugira icyo mwavuga ku kibazo cyabajijwe n'umwe mu bakurikira gahunda z'ibiganiro byacu avuga ati hari benshi mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko impinduka bayirimo ariko nyine akaba yarabazaga ati igeze hehe mwakoze cyane mwarakoze rwose kwigomwa byinshi kugira ngo muze kuba mwasubiza nta nubwo ntekereza ko ari we wenyine ukibaza ndetse na padiri yabikomoje avuga ati icyo ni ikibazo buri wese yakabaye yibaza padiri Thomas Nahimana ni wowe perezida wa guverinoma y'u Rwanda ifite icyicaro mu buhungiro wakoze rwose kuba wabaye mu bagize icyo bavuga kuri icyo kibazo basubiza uwakibajije hanyuma Dr. Etienne Ndagijimana uri mu bimena mu rugaga nyarwanda ruharanira impinduka alliance rwandaise pour le changement rwose turagira ngo tugushimire n'ubwa mbere twabanye nawe mu kiganiro nk'uku nguku ariko turizera yuko bizakomeza ukaza gutanga ibitekerezo hanyuma mu kiganiro nk'iki mu bandi batanze ibisubizo hakaba hari Madame Nadine Kasingi akaba ari Presidente w'ishyaka Ishema hakaba kandi Dr. Emmanuel Mwiseneza akaba ari Vice Perezida w'ishyaka FDI inkingi kuba dukurikiye rero tukaba twarakomeje kubabwira ko n'abandi bazaza igihe bazabibonera umwanya kugira ngo nabo bagire icyo bavuga kuri kiriya kibazo kuko ni buri wese ni buri organization ni buri shyaka ni buri mutwe wa politiki kuba wavuga aho ugeze iyo mpinduka kuko buri mutwe ubizi kurusha uko undi wese yaba abibona tubashimire cyane rero abakurikiye kino kiganiro dushimire cyane kwigomwa kw'abatumirwa baba bamaze kugira icyo bavuga haba kandi ndetse n'abazaza uretse ko n'abo twabanye nabo tubashimira yuko bazongera bakagaruka ku ngingo zinyuranye ibihe byiza rero kuri mwese naho ubutaha.